arambaye none se wa manimero yawe ndayimuha numvaga ari ibintu biraho sinari ndayimuha nta kibazo kuwa kane mvuye mu kazi arampamagara saa cyenda n'igice arambaye afande twabonana ariko nsubira inyuma gato ya kuwa gatanu nibwo yambwiye kankunda umukobwa ubwo waratinyuka kuvuga ngo arakwikundira arambwira ngarankunda ntabwo urakoze bitewe n'ubwiza yari afite imiterere uko asaba nyuma basi ari umuntu mu buzima tuvuga ngo asa nkaho yiremye mu buzima busanzwe bagira ngo yiremye yari ateye ukwe uko ni n'ukuri umukobwa kandi tugomba kugendiga ko tugomba kujya kwiga ukuntu tuzakira perezida kuri stade yaje yambaye ikanzu sinzabyibagirwa yego iyo kanzu anyereka za rusororo yewe nkagira ngo wenda na makadasteri yaho ngaho ndimo kurera aha muto yuto kingo mu rugo ni hari kamatse bazanjye narya akambwe ati je nago kirage ngiye nkibwira ngo makadasteri nako kureka marimbi eh yagutunya gato kigana na madara zira akadasteri aho ari kwa kamwe na makadasteri naho na marimbi arimo kunyereka yego mu minota 10 yonyine mukobwa yazamuye amaboko gutya mbona meze inzara twari turi babiri ubona mbibona nama mbona umurabyo wa mbere warazamuza yararambye gutse mbona umurabyo wa mbere warazamutse ndura manutse ujya mu maso amaso arahinduka amaso yawe se cyangwa yiwe yego maze ese amera nk'ari cyatsi mbona amenya aya biri gutse aya yo hasi yo hejuru mbona aya menyo aja arabiri yonyine imbere yego mbona rasamye yes turabasuje mwe mubana natwe umunsi ku munsi amahoro y'Imana abane namwe tusuje abari mu ntara y'amajyepfo amajyaruguru uburengerazuba burasirazuba ndetse nano mu mujyi wa Kigali ariko tutibagiwe na ya ntara yacu cyo tuvuga ariyo ya gatandatu ariyo ya diaspora mwese turabasuhuje ariko uyu munsi twabazanye umuntu w'Imana ngo agire ibyo abasangiza cyangwa abagire ibyo abereka bya bitandukanye byagiye ba ku buzima bwe cyangwa ndizera ko muri make abiri bugira icyo ruza kubafasha cyangwa ruza kugira icyo muza kumwigiraho kugira ngo uyu munsi tuze kubana kandi ibyo twabateganyirije nibyo twifuza ko muzajya mubona kandi ndizera ko muzamufashirijwa ngaha n'ijambo ry'Imana mugafashwa n'ibiganiro mugafashwa n'ubuhamya buri kimwe cyose kiratambuka ngaha ndizera ko muzagenda kibanyura twanje kugusuhuza muntu w'Imana ni watangira twibwira Urumu papa? Ok, ndizera ko rero twatangira dusenga kunyanga Imana ise kubana natwe mu kiganiro tugiye gukorana watangiye dusengera then tukatangira n'ubuhamya tugiye gusangiza abantu. Yego murakoze. Mana data twese mwiza, Imana ishoboye. Imana ikomeye, Imana y'ubutware. Aya masaha turagushimiye ko wemeye ko twicara ngaha aya masaha none nyemerera ibigashyo kuganira abyo kubahisha ndetse n'imituma abantu bari byumve imitima yabo ihinduka ibindi bamarira mu buryo busanzwe turagushimira mu izina rya Yesu amen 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 twatangira n'ubuhamya turakoresha twegiye wisanzure dutangire ku buhamya bwawe kuko numvise ni burebure pe ni burebure kandi burimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye ndizera ko twagenda dufataho gato gatoya ubundi tukazagaruka no tubaramburira byose ukaduhera uri umusore uri umusirikare byose abantu bakagenda babyumva yego murakoze gusa ikiza nuko tubigende tuvunagura kugira ngo abantu bagende n'ubundi tuzongera n'ubundi ahangaha ni mu rugo hanyuma nagiye umusirikare akishijwe aranarinjijwe njyamo turapasinga tujya muri tayipolisi aho ngaho rero niho naje guhita nitirigiye n'umusirikare 2012
kwezi kwa kane ariko nyuma yaho gatoya nakundaga kuba n'umukunda usenga ko nabijyamo cyane n'umuntu nakunda gusenga ariko nikunda gake gake tumaze gupasinga njya mu Itali ndi i Kanombe batubwira ngombwa ko by'akazi ka gisirikare bado bampanga ku murindi Kanombe bampanze ku murindi Kanombe niho naho n'imfungwa zizifungirwa rero nashyize kuwa gatatu ndahariye kuwa gatatu haza umwana w'umukobwa ariko mvuga umukobwa umwana w'umukobwa araza aransuhuza ubwo ngaje gusura abantu kandi ku murindi basura kuwa gatandatu no ku cyumweru aransuhuza arambaza ngo afande muraho ndamubwira ati muraho namwe tuje gusura ndamubwira ati nabe tujye basurira basura kuwa gatandatu arambwira none se wama nimero yawe ndayimuha numvaga ari ibintu biraho sinabi ndayimuha nta kibazo kuwa kane mvuye mu kazi arampamagara saa cyenda n'igice arambwira afande twabonana ndamubwira nta kibazo twabonana aranganiriza turagandura mu kajagari ka Kanombe ari Kanombe turatoga no muha naho twagiye handi ubundi turatandukana ku wa gatanu nanone tongera turahura nanone ya saa cyenda n'igice n'isegonda ntarirenze ku wa gatandatu tongera turahura nanone saa cyenda n'igice isaha ntayirenze n'umunota n'isegonda ariko njye ntabwo nifite amaso yo kureba ibiri inyuma ye cyangwa se uwo ari we byasaba ko ngomba gushaka andi maso ariko ntabwo nasengaga bibaho bisanzwe ku cyumweru ku wa mbere cyangwa ntabwo twahuye ku wa mbere ku wa kabiri turahura aba ndabyibuka araza turaganira ntabwo duhurira aho ngaho n'umundi mu nzira ntabwo yemeraga ko duhura nawe yemeraga ko duhura ko twajya cyangwa inde kwicara ahandi ngo tumutume fanta yemeraga ko afite gahunda nyinshi kandi abarimo kuwa kabiri duhura ariko nsubira inyuma gato ya kuwa gatanu nibwo yambwiye gahunda umukobwa ubwo aratinyuka kugira ngo akwikundire arambwira ngo arahunda ntabwo yarakoze bitewe n'ubwiza yari afite imiterere uko asa hanyuma basi ari umuntu mu buzima tuvuga ngo asa nk'aho yiremye mu buzima busanzwe bagira ngo yiremye yari ateye ukwe uko ni n'ukuri navuga ati uyu muntu mbwiye gahunda imiterere ye isura ye uko ameze uko asa uko agenda nabonaga nta ntege afite nanjye ndavuga ati uyu muntu tunyuzwe mbwiye gahunda nanjye nkaburaho mbihera ndavuga ati rwose nta kibazo nakoze nanjye ndagukunda kuwa gatanu mbwiye gahunda kuwa gatandatu ku cyumweru ku wa mbere numva urukundo rurakomeye cyane turakomeza turakundana kuwa kabiri nabwo nyasa ya saa cyenda n'igice muri make mwaraga isaha mu masaa cyenda saa cyenda n'igice nibwo yahamagaraga kandi njye niyo namuhamagara ntabwo byakubona ntabwo mbonera umwanya ariko njye yampamagara saa cyenda n'igice nkahita mbona umwanya kandi nimba yabwiraga ko ntagiye mu kazi naruhutse simbizi yego kuwa gatatu turahura tuba turasomanye abantu nkwaye amacanwe muhuye kuwa gatatu cy'icyumweru hanyuma nabwiye ko twe mu kwa kane hanyuma mu kwa kane twinjyewe nari napanzwe kujyiga ku mu kwa kane mbwirwa ko habaga umunsi mukuru w'ingabo umunsi w'intwari niko byabaga bimeze kandi uwo munsi nagombaga nabwo kugenda mu kwa kane tugomba kugendiga ko tugomba kujya kwiga ukuntu tuzakira perezida kuri sitade yego
umukobwa kwa kane kuza twaye twasomanye kwa kane turahura kwa gatano kwa gatatu kuno yewe twaye macanwe kwa gatano bubice kwa gatandatu ndi bugigako yego nza nambaye ineti Dineti zingizi zaba kugira ngo tutwini nirinde umuyaga mu maso yego akizibona abarambwiye ati shiri urakoze cyane abanyatsera wanije Dineti ndamubwiye Dineti nizi iki abarambwiye ati nzinza nazikunze sapasi nta kindi umuntu agushaka satani mpamvu arwanya abantu nuko bashaka ikingenzi yego ikingenzi yamara kukibona akakwihorera Nimambo dera rwanyaga Samusone nta kindi yamushaga kingenzi yamushaga Samusone nyine gusa Nimambo atuma atsinda festival yego kandi bino ntabwo intego ye kire gufite andi masa areba yiherereye umukobwa kwakane n'insika n'insinzi n'uko igato kwakane yaje yambaye ikanzu sinzabyibagirwa yego iyo kanzu yaje yambaye ikanzu ifite ikoko kumwe na pasua nabize nyibona yego abantu baramufotoye icyo gihe nyuma yaho naje kubona icicikanya abantu hose mbere yaho nago wayibonaga se muri kino gihe no bwa mbere wayibonaye okay kwa gatano guturaho nibwo ntwaye nyine azine arazinza ndazimuha ndabumbye ariko sheri yo foto yo izo neti ndazikeneye mu gitondo arambwiye ati rwose sheri ndazikuzanira yego aba ikingenzi yaragitwaye tuhagararanye nkazayimubaza ati ese iwanyu ni hehe anyereka za rusororo njyewe nkagira ngo wenda na makadasteri yaho ngaho ndimo kureba akagutuye utoki ngo mu rugo ni hari kangwa se bazanjye narya akambwiye ati ntabwo kirajya njye nkibwira ko makadasteri ntabwo kugira kamarimbi yagutunya agatoki kana na madazira kadastri aho ari kwa kadastri naho na mari imbere mu kunyereka yego amazanya ntari yarishimye kambwe tigiye nikigera nzakujyana yo anyakarineti ndazimu maze kuzimuha turatandukana tumaze gutandukana kuva uwo munsi naramuhamagaraga nimero y'umuntu ingoma n'indirimbo gusa kwa kundi uhamagara umuntu akazamo indirimbo nuko numvaga ingoma ntagari zingizi zisanzwe numvaga ingoma n'amajwi gusa byonyine kwa gatandatu baracyatugiga ko ndi ndangiye tutavuganye Dineti tutazitwaye nazitwaye ngezeyo mara y'icyumweru hari kuwa gatandatu buri buke ari kuwa mbere turyanye saa cyenda n'igice ntangira gufatwa ikintu umuntu aza nivana ku buri ni kuruta hejuru uva mva ku buri baze ku buri kuryamye ikintu kikagufata kikagutera hejuru kikugikuta kuri parafu ukagira kuri parafu nta kindi kintu ukoze nta kintu sinabona ngo umuntu neruye ni ikintu cyanuraga mu nda kimeze nk'ibuye cyashye n'ikintu cyari cyo kikuta kuri parafu yego abasirikare bibonye bari ruka rwibaye umubwire ngo harahe imbona zitakora yego hari naho amasasa atakora yego niyo yabayuzuye rwose abasirikare 10 na bariruka nka bose babonye ibiri kubaho kanya aho mwararaga yego batahamagara fande wari umuganga nihuse antera urushinge mpita ndwara ibishyute akigutera urushinge mu bitubyimba nababibonye aravuga atanga ntago hakora mpita batahamagara mbere asikanombe baraza barantwara abanyarikanombe umuganga we wese yankozeho aburi ndwara ngageze kumangeze ku muganga mukuru abibone nyuma yari umunyamwuka ndiza kwera umurokore yego ahita abwira mama yari umukatolika ntabwo yari akijijwe simvuga we yari umuntu utaramenya imbaraga z'Imana uko zikora yego nga ndebe muganga atavuga ati mama uyu muntu nta kindi arwaye yateresa igihe n'ubwo amazina akikubona direct nta kindi arwaye sina namusuzuma nta n'imiti namuha arwaye izindi mbaraga muvane hano umujyana ashaka ntara barakora muri macyo umuntu ari mu mwuka w'Imana yego
ngo nifite mama wacu mukuru mama utuye mu Nyakabanda ugako gasogo hano munsi kuri ka fegese eh yari umurokore abana n'Imana angejeje yo baranyakira anyegeraye nabwo biranga azajya nivaho nivana hasi kuri kuta kuri parafu eh nkatanga nkagenda nk'inzoka yego nta kintu kinaka hano ari ndwariye televiziyo ikintu kitwa amashanyarazi byose byarashyaga bihishwa n'iki nizo mbaraga zari zikurimo abakozi b'Imana baraza baransengera biranga abitwa bavena bakurutaho biranga pe na pasiteri baraza barasenga biranga yego hanyuma mama wacu bonye birabyanze bashaka kuba baranyirukana bati tuvire mu rugende yenda so gusubiza inyuma urumva iyo umuntu ari umusirikare imaki uko tubizi kunyira ngo ugende nyine nabwo ubuke mu bako nubundi y'abasirikare cyane cyane mu gira n'ahantu mwivurize hatandukanye n'abandi bivurize bishaka kuvuga ngo ubwo baragufashe barakujyana ubwo bakujyana mu bitaro aho ugomba kujya kurwari uhageze baravuga ngo nago uri kumeze kurwari aha ngako bahita bakwirekwa nize mbaraga zatumye bakurekura bakumva ko koko urwaye ibyo bintu hanyuma ubwo bampaye repo medicale bamaze kumara repo medicale umuganga ubwo bikanombe bijyana kwa fande barande kuri abonye byanze ubwo nari muri kigo nari maze kureba biranga bamfye modoka yabo ubwabo banjyana mu rugo baze kugira ngo bakwemerere uve mu kigo batagusezereye bakujyane mu rugo kuharwarira ni kinyi nacyo cyakincanze hanyuma no kugira ngo Imana isoze umugambi cyarugambire kuri okay abantu baratwihanganira ko hanze imvura yariguye tubuza gukomeza kubera hanze turabateka tukomeze mu nzu ariko warugeze ku ijambo bavuga ngo umugambi w'Imana ntago uyoba yego murakoze umugambi w'Imana ntago ugiyoba uko byamera kose iyi Imana igufiteho umugambi ibika n'imbaraga zizakuvanaho ngaho ndashinshimira n'Imana ko yakoze imirimo ikomeye kandi igakora bidasanzwe hanyuma uwo muganga aravuga ati ngo uyu muntu ateresi gini avuga uko biri nanye mita mbimenya koko abwira mu namubwiye ati rufata uno mwana umujyane abantu basenga rero twe dufite mama wacu cyangwa se muvandimwe wa mama amujya anjyana yo kimisagara aho ngo mu Nyakabanda cafe de siècle yego bangejeje yo nabwo birakomera nkazanya mvajwe kubita hasi nta bibintu bitana ibintu bitaka icometwe byose bigashya babona ko ntazakira babona ko bikomeye bangumwa ko bashaka kunjyana mu rugo wacu cyangwa se bakansubiza mu kigo yego cya gisirikare yego hanyuma haturuka umuntu Imana iba yarabitsaho ngaho kuko ntaba kuri Imana gufite umugambi atuko mu mama twa mama Grace nayo baturanye aravuga ati ngiye mu mpemye nde musengere aritanga nawe musabira umugisha hari Imana izaje mu mugisha kandi izaje yumva kwitanga kwinuru kunda afite hanyuma anjyana iwe avana ka amvana abana be yarafite babahungu abavana mu kazi k'icyumba na saro kari gahari bajya mu nzu nini na chambrette muri make ni cyumba na saro yego yego hanyuma we ambi anyamisha aho ngaho ameza bansengeye ameza atatu kunyira ngo ukire yego eh ko byatinze we kandi nabwo byari condition bansengeye ari abantu batatu uwo bita Flor ubu ngo ari muri Kenya ni mushikenye ko mama wacu nawe ndamushimira umutima wagira n'uwo bita Jacques nza gusabira ku Mana nawe ndamusabira umugisha we yabaye umugabo yego baransengeye baritanga bari babiri bari batatu baransengeye namiraga bibiliya nkikanja bibiliya yego namiraga inzara no gufataga na kunkaga maraso barakomeza barasenga nkagenda nk'inzoka havasi nkikubita hejuru ubwo bakomeza barasenga Imana ari kwivugana nabo ibika ijwi rikanyuramo
bamaze kumenya ko imbaraga barwana na barwana zari Sonia ese bagusengeraga muri make ya barakubushya ariko oya barantsikamiraga mu tipe rafite imbaraga yego yego ubwo barakomeza barasenga ariko Imana agende babwira ko nzakira babona ahubwo bishobora gukomera cyane birangije imiryango ikazaje yifunga imiryango ikifunga imiryango ikifunga iyo waza gukegeraho nari ndwariye ntago nawe watugufatwa ugita gufatwa ugita gukwinjira yego yego ubwo barasenga hanyuma haza azijwi rinyuzemo rivuga ngo ndamukijije najye gushima mu nyakabanda aho zari parawasunga ubu n'umudugudu wa muhimu amezi atatu ashize oya tuye mu kwezi kwa kabiri yego ngo ninjye gushima mu nyakabanda birangije umuko ubwo barashidikanya ariko bahuza gukindi vuga ngo tugende tugenda mu nyakabanda ariko umunsi wigaburo yego tugezeyo ibaze babwira abadiyakoni ngo uyu muntu ararwaye ntameze neza ariko ahubwo mva gushima njya ku munsi njya umwanya w'ijambo yego ngeze mu mwanya w'ijambo mbanyuramo ngera ku ruhimbi batambonye ibyo byabereye mu nyakabanda yego pinda na mikorofone umuntu umuvuga butumwa bagira ngo agiye kuyifata akabugeta kagagara kawose cyaje kumubwiriza butumwa bari ku ruhimbi yego ari pastor tsene ubu ngagiye undiza agiye mu mahanga yego araguruka acyaha daimon aravuga ngo ndagucyashye metanitra musini ni kubita hasi yego itro ni kubita hasi bahita bamfata banjyana mu kazu k'umudugudu kari karo baransengera ubita byakunda arahanura aravuga ngo uyu nguyu imana imusezere mu gisirikare kuko azayikorera yego iramusezereye babansubiza bongera abansubiza mu rugo bijya kwegera mu kwezi kwa nyuma bangejejeyo barasinga binginga Imana ahubwo bishobora gukomera noneho nkazajya ntangira kugenda nk'inzoka uri mu kwezi kwa kabiri ubushye kwa gatatu yego hanyuma bishobora gukomera Imana iravuga ngo abantu bantu nibegereyo Satani araza aravuga ngo Sonia egereyo ndwana intambara Satani avugira mu gikuta Mune kimbaga za Sonia za zirangiza Imana nazo za Satani zo zije aravuga ati ndabona urugambo tarushoboye reka ngenze ndwane Satani aragenda araza avugira no mu gikuta none atamvugiye igikuta cyo kivuga gute twumvaga abantu bumvaga amajwi avugira mu gikuta yego ni Imana icyo nyikundira tabara nayo ibwira Marika Mikira bategerayo uyu ndamuzi yego uyu ndamuzi ndamuzi baragenda na Yesu akavugira mu gikuta muri make Satani yaravugaga mu gikuta na Yesu akavugira mu gikuta yego akavuga ati ndamushaka ndamukeneye azankorera nzamugira bishop muri Amerika akiza indwara z'abantu abohora abantu nzajya muha amategeko ankorere muhimbaraga Yesu nakavuga ati ya imbaraga zawe ntaho zigera ntago ziramba zitanga amahoro aravuga ati we nta ntego ufite yo kuba wabukiza yego Yesu aravuga ati ahubwo Satani nkucyashye mu izina rya Yesu namaraso navugiye kumusa kuko uyu abati ngwe namutangiye amaraso we ntacyo yamutanzeho yego uyu namutangiye amaraso narakubiswe Yesu aravuga ati guhera uyu munsi Satani ndagucyashye noneho kandi ngucyahanye imbaraga no bubasha no gutwara mfite kandi narakuziritse ntago ndakuzirikura aravuga tukuna kuziritse rero n'imfunda cyazifite
ndagucyashyire kuri uyu nguyu yazankoraza azakiza abantu ibyaha mwisi yego akivuga gutyo mu kugira ngo agende inzira atiti satani yabuye inzira atiti iratitirira titirira titirira hanyuma Yesu abwira abakozi bana bavuga ati none ni musenge arababwira ati nimumara gusenga kandi mugomba gusenga umunsi wose yego bashyize ibi hasi pasi bashyira ibi hasi kugira saa kumi n'imwe z'umugoroba kugeza ejo nimugoroba badahagurutse bari gusenga ngo Imana igire icyo ikora yego guhera saa kumi n'imwe z'umugoroba nk'iki gihe kugeza ejo saa kumi n'imwe badahagurutse batavanye n'ibi hasi barasenga kugira ngo irigini rigende yitwa Sonia umuyaga wabanje guhuha urahuha pe mbatasa nk'atiti nduka inzoka uhinduka inzoka nduka inzoka iva mu nda wowe ubwahuruka inzoka iva mu nda yego ari wowe umukobwa se Sonia yego yego yareshaga yari metero iyo nzoka yari metero abantu barayibona hasi yego bandira babwira ati none ni muyice barayice nibwo nahise nsankamba ndi muzima nibwo na 2013 nibwo nakize 2013 yego nibwo nakize ntanajya kujya gukizwa ndabatizwa negera Imana ndasenga mpinduka n'umuhanuzi ye nkasengera n'abantu aho yari n'umuntu w'Imana makuru dufite uri n'umuntu w'Imana yego nsengera n'abantu nkubwire gukizwa no kubatizwa ni ibintu bihabanye yego umuntu yabatizwa atarareka hanyuma gukizwa ni ukureka ukareka ibyo wakoraga ukakira umwami Yesu hanyuma nararetse ndarekura mbana n'Imana uyu mama ndamushimira yatanze umwanya we atanga n'igihe atanga n'amafaranga ibaze kuntegera bakanjyana mu gisaka cya Mugongo aho nge nabonye udutoro tuguruka yego nabonaga hano udutoro dukora defile tujya za Rusumo za Tanzania niho bajyanye kunsengera yego tuvuyeyo yanoje gusenga mbana n'Imana ntoza gusenga atanga umwanya we so gusenga yatanze n'umwanya we yego ndahava njya kwibana ndi umuvuga butumwa senga sengera abantu uwo mama ariko abana we hano muri Kigali abamunyaka abantu Imana idushoza tuzamugeraho yitwa mama Grace yego hanyuma ntandukanye nawe urumva amateka yanjye nayo bararangiye mbanje gukomeza urugendo rwanjye yibyaye ntoje n'uburyo yanyigishije naho namujyana nawe nuko namugendeyeho ngo ngire ngo senge nibwira ko ngize imbaraga zirukana abadayimoni nibwira ko ngize imbaraga zacyaha abadayimoni nk'uko babacyashye yego nawe araho ndagira izindi mbaraga nkeneye ndagenda ndibana 2015 mvuye kubwiriza ngo bigere ndi Nyabugogo muri gara ngiye ku gasoko naho nari ntuye mu Nyakabanda yego umukobwa araza arambwira umukozi w'Imana muraho yego ndamusuhuza arambwira ati muraho warusanzwe umunsi oya nubwa mbere nayimubonye yego ngo ndakubonye numva umutima urampase ukuba wansengera uwo ariko kubwira yego ndamubwira ati ntacyo urumva ntabwo wakwanga umuntu uje gusaba ufasha kandi uri umuntu usenga yego kandi adatongere adatanurukiriye ku murongo nawe urimo ndamubwira ati ni karibu anyaka nimero nge ndayimuha ndangirije kuyimuha nta kindi yakoze buceye bwawe yarampamagaye arambwira mukozi w'Imana Yesu ashimwe ansanga iwanjye ku gasoko aho nari ntuye ndamusengera nkubwire ngo ikiguhiga nta kindi nicyo ikiguhiga ubundi nuko gishaka icyo ufite cy'ingenzi yego n'impamvu umuntu akurwanya soza urwanya kubera ka kwanga nuko bera ko hari icyo murusha n'umugambi w'Imana ubukurima hanyuma uyu munsi wa none
dufite imana ivuga ko dufite imana ikora kandi ikurikirana isezerano rya ibihe byose haleluya ntabwo itakaza umuntu wa ifite mu mugambi ejo hazaza yego niyo bakurwanya niyo bagutega ni intambara zaza umugambi ntabwo yoba oyo umugambi ntabwo yoba yego iwacu ntabwo ntabwo bari bakijijwe wenda umve ngo ndabikomora kuri mukuru wanje cyangwa se kuri mama cyangwa kuri data kuko namateka ubwayo ntabinyemerera mateka yaho mvuka nihuse mukobwa araza ndamusengera aragenda n'umuntu aza kuri ya tariki kuri aza kuri ya saha ya saa 9 n'igice bamukobwa agaruka kuri ya saha ariko ngiyewe sinahishurirwa kwera ko hari imbaraga nari mbuze yego umunsi wa gatatu aza bwa nyuma natetse nakanyama n'ukuri hari 2015 yego natetse nakanyama nibwira ko ngiye kurya amamagara saa 9 n'igice yego ndiyasa n'undondo wa mbere ampamagariragaho ariko sinahishurirwa impamvu ngira ngo nibisanzwe yego umukobwa turasenga havuga mu izina rya Yesu nawe akarivuga ntamusengera azi bibiliya gutya avuga ijambo ry'Imana umukobwa birangira ramwe mu muherekeze sigana nariye n'ukuri uramuherekeza ndamuherekeza batetse akaboga yego yego ndamuherekeza ngo ngere ngo mugeze hepfo muherekeje arambira ngararushye ngo nitwice tuganireho gato umukozi w'Imana muzima umuhanuzi muzima twicira ku gipangu cy'umuntu mu muhanda n'umukobwa yego mwicira ku muhanda yego ku gipangu cy'umuntu yego mu minota 10 yonyine umukobwa yazamuye amaboko gutya mbona meze inzara kwari turi babiri ubona mbibona nama ubona je nka musoni ya wakera mbona ameze inzara mbona umurabyo wa mbere warazamuza yararambye gutse mbona umurabyo wa mbere warazamutse ndura manutse ujya mu maso amaso arahinduka amaso yawe cyangwa yiwe yego bahise mutse amera nka hari cyatsi mbona amenya aya biri gutya aya yo hasi yo hejuru mbona ayamenyo ajarabiri yonyine imbere yego mbona rasamye njewe nta izimbaraga ze zarangiye mitani kuta muri rigore nikubise muri rigore imana igifite umugambi muntu ntago wapfa ntacyo waba numvije ijwi mu mutima riranyongoreye kuvuga mu izina rya Yesu izina rya Yesu ifite ubutware ifite imbaraga urgizera naho yapfazazuka umukobwa nkivuga izina rya Yesu mbona cyitse intege mu maso nayo yibonye ndabyibuka agicika intege nta kindi yavuze yarambwiye ngo ubonye iki ndabwira ntacyo mbonye mbona arasakaje karenga cyane ampa ikiganza ndakimuha ngo haguruka mbamvuye muri ruhurura arambwira none se shushu wamperekeza umva asenyita shushu nyine ako kanya direct ngo wamperekeza ukongera ukangiza hano hepfo kandi mbere yakwita ku mukozi w'Imana yego yego nongera muji inyuma nibyo nabonye mbere nibyo ari bimbayeho nongera muji inyuma ndamuherekeza bivuga ngo hari cyo nari mbuze bya mwaka Imana ikima ngo tugere hepfo hari akararo kibiteka ari kari kuri ruhurura twamboka bamboka bajye matimba za Nyamirambo yego umukobwa hafi yako kararo hari urugo rw'umurokore ntabizi umuma mukecuru umuhanuzi uzimbaraga z'Imana yego arenga kuri portaye hakaga aje hano hari umwijima aho hari umwijima yarahagaze hari ikintu gonye ntabizi yego hanyuma nje yarambwiye ati shushu wazo kansezera neza kidukundana ntabwo twatirane mvuye ngo turafiansanye oya mukobwa ndi muri ngende mbireke
ndi muri ngende mbireke umukobwa mbona haturutse umukecuru w'umuhanu rimbaraga zima nimba ari imana yamutindije ntago mbizi uwo mubyeyi w'umuhanuzi niwe wamanutse agusanga aho ngaho niwe wazamutse atashyiwe aza se asanga uwo mukobwa arimo wihinduranya urumva yaraturutse hepfo twitamo kumanuka yego manzo ndaravuye nk'umuntu mu biryogo cyangwa se Nyamirambo sinzi ya mu mujyi urumva twe turi mu nzira igana za Matimba yego nge ndi muri ngende mbireke ndi muri ngende mbireke umukecuru turukira hepfo aho ngaho afite indirimbo sinzibuka aririmba indirimbo aririmba indirimbo avuga mu ndimi nyinshi z'umwuka pase umukecuru yaziye mu mbaraga agenda rukagurukamo